byukuri rwose mu byukuri nakumira kuko iyo bita monkeypox igiye guhabwa izina rishyashya. Mu byukuri rero ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS rivuga ko ririmo gukorana n'inzobere mu gushakira izina rishya iyi virusi ijya kumera nk'ubushita iyo tone monkeypox. Mu byukuri ni ubushita bw'inkende. Birumvikana bibaye nyuma yuko abahanga muri science barenga 30 banditse ibaruwa mu cyumweru gishize bavuga ko hakeneye nibura uburyo bwihutirwa ko bahabaho izina ritavungu cyase ritaravungura cyase ritaravumburwa kandi ridatera ipfunwe ry'iyi virusi hamwe n'indwara itera. Mu byukuri rero bavuga ko gukomeza kuvuga ko iyi virus ari inyafrika bitari ukuri kandi birimo ivangura rwose mu byo bugaragara. Mu byukuri mu byumweru byavuba hanga hashize abantu bagera ku 1600 kwisi banduye iyi virus. Mu byukuri rero mu gihe hamaze gutangazwa abantu 72 yishe bo mu bihugu birukana mu bihugu bita monkeypox isanzwe yarabayemo 40, nta muntu numwe wari watangazwa ko yishwe nayo mu bihugu 32 bishyashya yabonetswe. Mu byukuri rero imibare yabanduye iheruka gutangazwa yo kuri tariki ya 10 muri tariki ya 12 y'ukwezi birumvikana igaragaza ko abantu 452 bamaze kwemezwa mu Bwongereza ko banduye iyi virus. Ubwo no kuvuga ngo 12 muri Scotland na 2 muri North Ireland no nabane bo muri Wales cyo bitawni ni bo muri Wales. Mu byukuri rero OMS ivuga ko mu cyumweru gitaha izakora inama yihutirwa yo kurebera niba iki kiza cyafatwa nk'ikibazo cyihutirwa mu buzima gihangakishije mu buzima cyase mu kintu cyabagihangakishije isi ku rwego rwaje. Mu byukuri icyo cyiciro niryo cyase niyo mpuruza yo hejuru cyane OMS ishobora gutanga. Mu byukuri rero mu bihe cyase mu bihe byashize izindi ndwara OMS yashyize muri iki cyiciro ni ibicurane by'ingurube cyase imbarsa cyangwa se Ebola zikaba na COVID. Birumvikana mu byukuri rero hakaba harimo n'indi nk'iyo COVID yo yabaye no mu gihe cyahise muri birumvikana ko yarabaye ariko iragenda. Mu byukuri rero umukuru wa OMS Tony Tedros yaragize ati ikiza cya monkeypox ntigisanzwe kandi birumvikana kirahangayikishije. Kubw'iyo mpamvu rero nafashe icyemezo cyo gutumiza mu cyumweru gitaha inama y'akanama kiga ku kibazo cyihutirwa birumvikana by'amategeko y'ubuzima ku isi mu gusuzuma niba iki kiza giteje ikibazo cyihutirwa mu buzima buhangayikishije isi ya none. Mu byukuri rero tujye kurebera hamwe ese ubundi iyi monkeypox ni iki. Mu byukuri rero monkeypox indwara monkeypox iterwa na virus ya monkeypox yo mu bwoko bumwe na virus tera ubushita. Mu yandi magambo nubwo yo idakaze cyane nk'ubushita. Mu byukuri izina rimwe ryatanzweho igitekerezo n'abahanga muri science ko ryahabwa iyi virus nicyo bita ni HMPXV. Reka mbisubiremo niyo bita ni HMPXV ariko ni ugutegereza icyo OMS ibitekereza. Mu byukuri ubwandu bwa monkeypox akenshi na kenshi buba bworoheje ndetse n'ibyago birumvikana muri rusange iteje ku buzima bw'abantu biri ku kigero gihangayikishije cyane. Esase mu mezi yavuba hangaha hashize iyi virus yakwirakwiye ku isi mu buryo budasanzwe kandi kwirakwira mu buryo bwihuse cyane. Ibiza bya rero cyase ibiza byayo byabanje hanini byagarukiye mu bice bimwe na bimwe byo muri Afrika aho imbeba zinguge cyase imbeba zinguge byibazwa ko arizo nyamaswa y'ingenzi y'igi virus iba irimo. Mu byukuri rero ubwandu bwa monkeypox butera ibiheri. Iyi virus ishobora rero gukwirakwira iyo umuntu yegeranye n'undi wayanduye. Mu yandi magambo rero imbere ntiyigeze ivugwa ko yandura mu mibonano mpuzabitsina ariko ishobora kwandurira mu kwegerana. Mu yandi magambo rero mbere abantu bari bazi ko itandurira mu mibonano mpuzabitsina ariko ubu ngubu byamaje kwemezwa ko yandurira mu mibonano mpuzabitsina bitandukanye n'uko abantu mbere bari babikekaga. Umuntu ari we wese rero wanduye akwiye kwifata ntakore imibonano mpuzabitsina igihe icyo ari cyo cyose agaragaza ibimenyetso byayo. Ibi birimo nko guhinda umuriro, kurwara umutwe, kubyimba, kubabara imitsi no kunanirwa cyane bikabije. Hari kandi rero
hari kandi no kugira ibiheri bibabaza bituma umuntu ashaka kwishimashima no kwishimagura no kubabuka ku mubiri cyane cyane mu maso, mu biganza no ku birenge. Yemwe mu by'ukuri mw'abantu mwe ntibizoroha, iyi ndwara y'ubushita ikomeje gukanga abantu benshi. Ubushita bw'inkende iyo bita ni monkeypox. Yemwe ibya monkeypox ntibizoroha, ariko bantu mwirinde mugendeye kwizi nama zavuzwe hano ruguru. Ndabashimiye cyane.